Imodoka yanyuze hariya Yahiyendaga baranyica burundu. Ngo zateze kubera kwa Amashanyarazi aracyarimo, amashanyarazi ntabwo arimo. Herhalde. Umva, nabaga ngo mugende mutamije gutera. Yes, uko mubibona umuriro rero gukomeza ugenda wiyongera uko ari kugenda acamo amasaha, ibintu byose bigenda bishya bishya bishya. Ahangaha turi ni mu gakinjiro ka Gisozi, aho ibintu bikomeje gukomera kurenza uko twabitekerezaga. Era none se sha tubigende dute se? Tubigende dute? Nakuremo ibyo byuma. Biragerageje. Ese nk'uko mubibona rero agakinjiro gakomeje gushya, nyamara nubwo kizimyamoto zahageze ariko imashini zo zikomeje gushya ndetse n'imbaho, aho birimo biragenda bisatira ahandi hantu bigenda bikomeza bibafata, ndetse abantu bamwe na bamwe bagenda bakomeza basahura bafata ibyo babonye, bagenda babifata, bagenda basahurira mu nduru. Baranabiba barabima. Ese nk'uko mubibona rero hari abamamyi benshi bagenda bafata ibyo babonye, aho barimo barasahurira mu nduru, babona bamwe bagenda bazimya abandi baza batwara ibyo bafata bibona bari hafi. Yes, nk'uko mubibona rero kizimyamoto yari ibashije kuba yaza. Yes, ababashije gutabara ibyo batabara baratabara, gusa ntabwo byoroshye rwose, aho buri wese arimo aragenda akiza ariko umuriro wakomeje kuba mwinshi. Ahangaha buri wese ari gutera amasengesho avuga ati Mana tabara, Mana fasha. Banyarwanda, banyarwandakazi namwe aho muri mutera isengesho, kuko ibiri kubera hano mu gakiriro byo n'ibindi bindi. Amamiliyoni n'amamiliyoni ari kugenda ahashirira mu muriro, aho kuzima bigenda bikomeza kwaka kurushaho. Reka tubabwire ko kandi kizimyamoto ubu ngubu nayo ubwayo yari yahageze, imaze kunanirwa kugira kuba yazimya. Abaturage ni benshi baje kureba uko mwaje kuzimya, ariko ndabona byakomeje kwanga. Uko urimo gutanga amakuru kandi urimo gutanga amakuru. Yego. Urugero, urimo gutanga amakuru urugero. Tubwire. Urimo gukora. Use nka ntago watera imodoka. Aha ni imodoka ntago yahari. Bari. Mwaretse abantu bagatambuka, abantu bari mu gukora, mwaretse abantu bagatambuka. None se mwafungura hose bakazi? Niba umuntu ku giti cye arakora iki n'imodoka ze? None se nibigiramo byo ubuse nkaho ntabwo watera imodoka. Aha ni imodoka ntabwo yahari. Iyi ni imwe yawe, iyi mfite ni imwe yawe. Oya yanjye nifite ya lens yawe. Okay, hano mansiro sound Gakinjo kose kabisa. Reba hano mu gikapu haranda ari inyuma. Byafata no kwamwe tamwe. Yes, reka tubabwire ko noneho ku ruhande ho bigezeho hari aho n'abazimya nabo bari kubona ko umuriro kugenda uba mwinshi kurushaho uko bagenda bazimya, ahubwo bigakomeza bigenda bikomeza kubaka kurushaho. Ahangaha naho kizimyamoto naho ibashe umuriro amazi kuba yashiramo kugira ngo reka dutegereze turebe. Ndabona abaturage batangiye kugenda bifashisha indi mipira ya hato na hato kugira ngo barebe ko bazimya, ariko kizimyamoto yo byanze. Yes. Go. Telefone kubona bimeze biragerageje wowe ndabona bigaragara. Yes, nkuko mubibona rero Agakinjo gakomeje gushya, nyamara nubwo kizimyamoto zahageze ariko imashini zo zikomeje gushya ndetse n'imbaho aho birimo biragenda bisatira. Irene se n'uyu Mbega inkuru ibabaje ku bacuruzi ba hano mu Gakinjiro ka Gisozi. Nkuko basanzwe bahacururiza, ibi ntago ari ubwa mbere kuko njyewe nari mpari ubushize, niba mubyibuka iyo nkuru twarayikavarinze aha mu Gakinjiro ka Gisozi, naho byagenze gutya. Ni ibintu bitumvikana hano kuko umutekano wose urahari. Abazimya bazwi nka kizimyamoto zahagereye igihe, ariko uko barushaho kuzimya birarushaho kwiyongera. Ahubwo ni inkuru zibabaje ku bantu bacururizamo aha ngaha, mubasengere cyane kugira ngo barebe ko ibi bintu byagira. Hari hagana mu isaha y'isaa 4:20 nibwo ibi bintu byatangiye. Njye mwumva n'ubundi mumenyereye kuri mikoro ni Erade Tuyishime nk'uko musanzwe mwumva. Yes, niwabyumva umuriro ni mwinshi cyane ahantu turi ubu ngubu rwose, aho umuriro uri kugenda udukurura gake gakeya wumva ko wanatujyana, aho bimwe bigenda biturika. Yes, niwabyumva umuriro ni mwinshi cyane ahantu turi ubu ngubu rwose, aho umuriro uri kugenda udukurura gake gakeya wumva ko wanatujyana, aho bimwe bigenda biturika. Yes, niwabyumva umuriro ni mwinshi cyane ahantu turi ubu ngubu rwose, aho umuriro uri kugenda udukurura gake gakeya wumva ko wanatujyana, aho bimwe bigenda biturika. Amamiliyoni n'amamiliyoni ari kugenda ahashinga mu muriro, aho kuzimya bigenda bikomeza kwaka kurushaho. Reka tubabwire ko kandi kizimyamoto ubu ngubu nayo ubwayo yari yahageze imaze gukora ibi ngibi birahanganye urimo kubona aha ngaha. Yego. Nasi nk'umunyamakuru uje gufata amakuru nicyo kiri gukungura. Ni ukuvuga ngo tubwire uko byagenze, ubundi byagenze bitese. Nicyo kiri gukungura kuje gufata amakuru ngo uvuga ngo oya, niko kazi kacu twebwe akazi kacu n'ubunyamakuru. Ni ukuvuga ngo yego birumvikana. Ikintu uri butwungure n'igi. Uraje urakameye utangwa abanyamakuru ngo byahiye ngo byahiye. Uje mu kanya aravuga ngo Gakinjiro kazongera kubaho. Ashingiye kuki? Kuri uyu muriro uri kubaho se? Nabo banyu mwe. Yego mwihangane ku byabaye kuko na accident. Wowe nkubu ushaka kugenda kuvuga uti umupira ni mugani shanga ni mugani shanga mugani shanga. Yes. Kubera ko twebwe nicyo kidutunze. Wihangane pe. Ntabwo twebwe nicyo kidutunze, wihangane ku bw'agahinda wagize birumvikana. Twebwe icyakazi kacu ni ukuvuga. Wihangane rwose. Utafata mu mafoto yawe. Mama y'amakuru ngo ngiye ngo ndaje nabibonye ibintu ngo byabaye.